ngo ahubwo ngo abantu ngo nibajya gutandukana ngo umugore ngo azarebe ngo ninshuro ngo umugabo ngo yamutereye akabariro ngo nayo ngo bayibare ngo ubwo umugabo ngo aba yaravunitse hari ibintu rero nyamara reka mbabwire hari ibintu mukora muzi ko murimo muriyesha agaciro nk'abagore bamwe na bamwe si bose ariko barimo kwitesha agaciro none se mugezeho mubara mukabara n'imibonano mwamwarakoze nayo ngo yatangiye kwandika ngo igihe yatangiye kubonanira n'umugabo we none se umugabo we ntavunika ari umugabo n'umugore uburi hejuru n'indi none se si wushyiremo imbaraga si wubira ibyuya noneho bazakora ubushakashatsi bajye kureba hagati y'umugabo n'umugore ninde ubira ibyuya uwo ubira ibyuya none hari we bagira gute itegeko rirengera ni iki cyakabaye gituma noneho habaho uburyo bwo kuvuga ngo reka dutekereze ku mwana w'imyaka 18 akeneye urugo ese twaba dufite abana benshi bamaze gusobanukirwa ibintu by'urugo ku myaka 18 umva nkubwire hari ibintu nge ntakumva ntanashaka kugira ngo numve n'impamvu yabyo nta kuntu wambwira ngo umwana w'imyaka 18 ngo urashyigikira yuko ashinga urugo ibyo wakwitwaza ibyo ari byo byose niyo mwaba mwarakoze ikegeranyo mugasanga hari abana batewe inda bari mu myaka 18 ntago ari byo mukwiriye gushingiraho ngo muvuge ngo kugira ngo ibi byose tubibonere umuti ngo nuko abana bafite imyaka 18 twemera yuko bashyingirana ntibibaho mu bigo by'amashuri ngo hari hakwiriye kongerwa umubare w'udukingirizo dushyirwa mu mashuri ndetse n'abana bari munsi y'imyaka y'ubukure ngo bagatangira guhabwa uburyo bwo kuboneza urubyaro ese ibyo ubundi ubukingirizo bugera mu mashuri gute nse ntari abantu ubukingirizo burahari ku mashuri cyane cyane rwose burahari ntago bikwiriye ibyo nuko n'ugushaka gufata ubusambanyi bakabuhereza intebe no mu mashuri ntabwo ubukingirizo bwagakwiye kuba mu bigo by'amashuri nse kara misi w'igihugu ubundi njyewe rero njyewe buriya nuko ntabasha kugera mu nteko ntabwo misi w'igihugu akwiye kuba umuntu w'imyaka 18 ntabwo akwiye kuba misi w'igihugu neva kubera iki se kujya ta nese umwana natekereza hatekereza ubu mwana w'imyaka 18 we wamufata ukamushyira kuri kariburi yo kuba yaba ari misi w'igihugu nese niyo mpamvu imishinga yabo itarama niyo mpamvu ujya kumva umwe bamwe muri bo kumva ngo runaka yatwaye inda kuko ibintu arimo nawe ubwe ntabwo arabasha kubiviva ntabwo arabyumva ukanyira ngo mvugana na bishop rugagi yahoze agiye no kumakaza nkumvishe bagitwaza bose bagiye bantumira agenda ntukambaze izo nzererezi nonese Joshua ntabwo ari umuprofeti ukomeye ntukambaze inzererezi imana niho rero jyewe karaba umuntu imana yesu ngo yari imanukira murambikaho ibiganza mu kiganiro imana njye ntabwo ndi ku rwego nk'urwo mbaze izo nzererezi njye nakoreye imana abo karabo noneho karabo nawe data we umva umubishopu umuapotre hajya ngo ni apotre ni igiki profeti unywa muri ture n'uwahe ibihe byiza wewe wahisemo kubana natwe nsuje inshuti zacu ziri mu bice by'igihugu bitandukanye ubwo ni intara enye n'umujyi wa Kigali ariko kandi nsuje by'umwihariko inshuti zacu zibana natwe ziri mu ntara ya gatandatu ariyo ntara ya diaspora kuri screen zanyu uwo mubona yitwa Karabo Kiman amahoro washaje wagiye ubwanwa bwabaye ibintu ntago byoroshye wagiye ari abantu benshi bambona wenda bakagira ngo ndacyari umwana ariko nyine ari n'igihe nyuzamo ubwanwa nkaba mbuteretse ukabibutsa bakabona ko wa muntu uhora abanyura imbere atari umwana yego ejo bundi nari ndimo nganira n'umuntu arambwira ngo ubundi umuntu witwa Karabo Kimana n'umuntu bita pundit peacemaker ngo niba abantu bigoye kumenya ko bashaje ngo baguma bifite udutaye tw'abana ariko ukaba utabibona inyuma ibyo yavuze ni ukuri abagabo umwe murya ibiki ariko se punditi ndamuruta buriya se
Pondeti kwa tare muto nawe. Pondeti se buri afite imyaka ingahe? Ese Pondeti abuze nka 29 mirongo. Oya kandi narakanda. Oya Pondeti aracyari muri 20. Nge ndi muri 30. Ngayo nguko. Ejo bundi rero nabonye inshuti zawe z'abadepite. Zibe zigize gutya mu myanzuro yose ifitiye igihugu akamaro zishyiraho umushinga w'itegeko ryemerera abana b'abakobwa. Ngo kuba barongorwa bafite imyaka 18. Ndavuga kurongorwa byemewe n'amategeko. Kara ibyo bintu harabimenye narabibonye ariko akakanye nibwo nshaka kugira ngo ngaragaze aho mpagaze ngiyewe kuri rategeko bashyizeho yego abantu mumfashe turebe umusore n'umukobwa bafite imyaka 18 baba bari mu ruhe rwego mu mitekerereze yego ese baba bakimarira iki mu buzima ese baba bakiri no kwishura yego sibyo reka tubanze tunarebe ngo umuntu tubarire ku umuntu yarangije primaire ajya secondaire ajya kaminuza umuntu arangiza kaminuza ubundi afite imyaka ingahe ngendiye rero ngendeye ku buryo mu Rwanda na system ihari niba gutangira amashuri tubaze akenshi dutangira ku myaka 7 gutangira amashuri abanza sibyo ubwo agasoza amashuri abanza afite imyaka byibuze 12 cyangwa 12 cyangwa 11 yego reka dufatiraho ko yize neza 11 yego ugatongeraho indi myaka 6 ya secondaire kaba 17 kaba 17 uwo no wize neza wende reka tubare ko ashobora kugira umwaka umwe w'ubukererwe agasoza afite imyaka 18 yego shyiraho kaminuza nasoza kaminuza wenda tubare ko ari bwige ibyo twita ibisosi yiga imyaka 3 yego abe yujuje imyaka 20 numwe aha noneho rero ndagira ngo mbwire abadepite badukurikiye nimujya mutora itegeko mujye munarebe mujye munashingira munarebere ku muntu ushobora kuba hari cyo yakwimarira mushingire ku myaka y'amashuri cyangwa se muvuge muti umuntu urangije kaminuza niwe wemerewe gushinga urugo ariko nabwo hashize nk'imyaka nk'ibiri yiyubaka kuko nawe ntago wahita uvuga ngo umuntu urangije kaminuza ngahita ashaka umugore icyo gihe ntago aba yakwiyubaka dusipose kwenda umuntu arangiza kaminuza afite imyaka 21 yego mushyireho imyaka 2 y'uwo muntu warangije kaminuza byibura agize amahirwe akabona akazi ubwo agize 23 byiburiyo mufatiraho ngaho none se karabo ubivuze gutyo usa nkaho uri kuvuga ngo imyaka yakabaye yongerwaho kugabanywa yakabaye yongerwa ubundi giye ku giti cyanjye umukobwa yagakwiye gushaka afite imyaka 23 umusore agashaka afite 25 ibi bintu se nuvuga ngo yakabaye ashaka afite iyo myaka waba umeze nkaho uvuga ngo imyaka y'ubukure irasigara ari imyaka 5 ariko se reka nkubwire wowe kuko wowe nk'abantu mwatuye iri rategeko mwari mwabitekerejeho ampaye we tujye tuvugisha ukuri imyaka 18 nawe udukurikiye tekereza nawe ubwo ndimo ndibwira abatuye iri rategeko umwana urangije secondaire utaragira icyo yimarira ugitekereza kuba yagurirwa urukweto n'ababyeyi kuba yagurirwa amavuta nakenda k'imbere wenda amavuta yakwisigayo mu rugo muri rusange aha ukavuga ngo uwo mwana ngo najye gushinga urugo urwo rugo mwukabyarama none nimba divorce zabaga ku kigero cya 70% zireta ziyongera ziragera kuri 100 kare reka tubanze twiduse ndagira ngo use nk'unsubize inyuma gato utwereke ishusho y'imitekerereze y'umuntu ufite hagati y'imyaka 16 kuko nibwo niba twifuza urugo ku myaka 18 bivuze ngo ku myaka 16 nakabaye natangiye gutereta cyangwa gutereta yego nibyo ibyo uvuga nibyo oya ahubwo ugiye kure imyaka 15 yego ubwo nimba bemeye ko umuntu ufite imyaka 18 yashinga urugo umuntu yatangira gutereta mu myaka 15 agashira imyaka 3 bari mu rukundo yego none se kara ndagira ngo ubanze unyinjize noneho mu mitekerereze uyu muntu uri mu myaka 15 kugera ku myaka 18 atekereza biri ku kigero kingana gute abakiri umwana imyaka 15 n'imyaka 16 umuntu abakiri umwana rwose cyane kuko nanjye niheraho imyaka 15 n'itandatu rimwe na rimwe hari igihe mama twanyuraga nko mu mujyi akamfata ukuboko kuvuga ati reba aho tujya yego none uwo muntu uramufashe ngo atangiye kujya muri relationship uwo muntu azimarira iki bamwe bakavuga ngo twaba tugiye gutangira kubona ibyaha by'abamineri biri ku kigero cyo hejuru yego ibyo niko bimeze icyambere cyo
uzi ibintu bigiye kuba ibyo ari rategeko niramuka ryubahirijwe kandi koko si ryamaje ngira ngo kugeza ubu ngo biracyari umushinga w'itegeko rero nibabara mu kabaritoye bitegure ibisambo byinshi bitegure indaya nyinshi ibisambo rero bigahura gute no gushaka ku myaka 18 ni ukuvuga ngo igisa umuntu azajya ashaka umugore abura ibyo amuha ajye kwiba kugira ngo ajye kumwibira kugira ngo babone ibyo kurya sibyo cyangwa se babyare abana babura icyo kubagaburira abana babura icyo kurya abana bajye kwiba urumva hari butera ubujura bwinshi cyane cyakabiri haratera uburaya abantu bari bubane batujuje bari bubane bafite imyaka 18 ariko ibitekerezo biri hasi bikiri hasi urumva bitume bagira gutya umwe nakora ikintu natacyumvikana nundi bahite basiparetinga usange habaye ikintu bita umwe muri bo agiye mu buraya yego hazabaho ubusinzi budasanzwe kuko izo bazabikuririzwamo bazakuri bazagira depression iteye ubwoba iri tegeko rero rwose nyaboneka iri tegeko ntagara bamwe bakavuga ko ariko byari bikwiye ko abantu babyara kare cyangwa bakanabana kare kugira ngo tureme umuntu ushobora gufata inshingano hakiri kare oya none se reka nkubwire ngiye umuntu watwerira tegeko sinzi nimba yahaye n'agaciro uburezi cyangwa se umuntu wize ubundi ibintu byose byagakwiye gushingira ku mashuri abantu mugende itegeko mwagakwiye kujya munareba umuntu byibura urangije amashuri ntimukagende itegeko mugendeye kubitekerezo gusa bidafite aho bishingiye mujye mureba n'umuntu ushobora kuba agize gute asoje ayo mashuri uzanye umuntu uko nk'abantu mwavuze riri itegeko abo bana barangije kaminuza ese nimba koko mwatuye itegeko mwirengagije ko umwana ashobora kuba atararangiza kaminuza mwahaye agaciro abantu biga ndagusubiza inyuma uribuka koko mu minsi ishize ku mbuga nkoranyambaga hari isaga ivuga ko ngo mu bigo by'amashuri ngo hari hakwiriye kongerwa umubare w'udukingirizo dushyirwa mu mashuri ndetse n'abana bari munsi y'imyaka y'ubukure ngo bagatangira guhabwa uburyo bwo kuboneza urubyaro ese ibyo ubundi ubukingirizo bugera mu mashuri gute ndetse ntihari abantu ubukingirizo burahari ku mashuri se cyane cyane rwose burahari ntago bikwiriye ibyo nuko n'ugushaka gufata ubusambanyi bakabuhereza intebe no mu mashuri ntago ubukingirizo bwagakwiye kuba mu bigo by'amashuri none se kara urumva aho hantu niba hari abantu kandi hari abantu hatabura uruntu ntibabushyirayo ko kwirinda biruta kwivuza rero nge simbiza aba bantu bazana ibintu byo kuvuga ngo bagiye we ibyo kuvuga ngo uruntu wapi umunyeshuri mukwiye kumwigisha yuko aba yaje kwiga abataje mu bindi bintu byo guteretana n'ibikibi unese ko aba yaje kwiga bagiye guteretana ariko nyine ashobora kuhagera kuko hari umuntu habura uruntu akaba yagira uko yigenza oya biriya ntagari ibyo rwose ibyo by'ubukingirizo ahubwo jyewe nimba abayobozi munkurikiye ibi bintu by'ubukingirizo mu mashuri mu bice hanyuma icyo kuboneza urubyaro rero mbere y'uko umwana yuzuza imyaka y'ubukure bikava ku guhabwa abantu bujuje imyaka y'ubukure bigashyirwa ku kuba umuntu yaba afite imyaka nka 14 bakaboneza urubyaro se bagatangira kuboneza urubyaro umuntu afite imyaka 14 ntabwo ari ibyo ese umwana w'imyaka 14 aboneza kugira ngo bigende bite ese ubundi ko umuntu aboneza urubyaro ruhari waboneza urwo ataragira yampaye umuntu abone akwese yewe rero reka mbabwire simbizi kabisa gusa abantu abadepite ndabemera kandi ndanabubaha rimwe na rimwe badufatira batanga ibitekerezo by'abaturage byiza yego bijya mu babishyira mu bikorwa mu bagene amategeko nshinga n'iki ariko rero mujye badepite mujye mugeraho namwe mutekereze ibintu munashyire mu nyurabwenge murebe ibintu mugiye guhereza abayobozi bashinga amategeko cyangwa se abashyiraho ayo mategeko mubahereza ibintu bigaragara bimeze neza none se kara njyewe sinzi ukuntu ndi kubitekereza nkemera nk'umusesenguzi nk'umuntu ureba mu mboni rusange yego ariko nkibaze se ni iki cyakabaye gituma noneho habaho uburyo bwo kuvuga ngo reka dutekereze ko umwana w'imyaka 18 akeneye urugo ese twaba dufite abana benshi bamaze gusobanukirwa ibintu by'urugo ku myaka 18 umva nkubwire hari ibintu njye ntakumva ntanashaka kugira ngo numve n'impamvu yabyo nta kuntu wambwira ngo umwana w'imyaka 18 ngo urashyigikira yuko ashinga urugo
ibyo wakwitwaza ibyo ari byo byose niyo mwaba mwarakoze ikegeranye mugasanga hari abana batewe inda bari mu myaka 18 ntaga ari byo mukwiriye gushingira ngo muvuge ngo kugira ngo ibi byose tubibonere umuti ngo nuko abana bafite imyaka 18 twemera yuko bashingirana ntibibaho umuti wakabaye uwo wese kwangiza urubyiruko ni ugutuma abana badatekereza amashuri bagatekereza gushingana urugo ibyo nukorora ibisambo nukorora umuntu ushyira yewe hari nibintu je ndikwibaza none se kara niba tumaze kubona ko dufite ikibazo sibyo cy'abana baterwa inda babangavu bari munsi y'imyaka y'ubukure tukavuga tuti noneho reka duze nk'abakurura babana kwera ko bajyaga bishora wenda muri zingeso bumva ari kera kugira imyaka 21 abana bagatangira kubaka ingo bafite imyaka 15 reka noneho tubigize hepfo tugira 18 noneho bumve ko igihe cyo kubaka urugo kiri hafi byo nibyaba ari umuti genda kubwira ntago wari umuti aba bantu batanzira itegeko rwose mutubabarire iri tegeko barisubiremo bongere baba abadepite mwongere mwicara ariko se aba bana b'abakobwa ntawe nkugaruke yo kara aba bana b'abakobwa uri guhakana ngo ntibakuze si bo bamise kandi turi kwabonye ibintu bagiye bakora ari abamise ariko se wereka nkubwire misi w'igihugu bundi ngewe rero ngewe buriya nuko ntabasha kugera mu nteko ntago misi w'igihugu akwiye kuba umuntu ntagakwiye umuntu w'imyaka 18 ntagakwiye kuba misi w'igihugu never kubera iki se kujya ta nese uyu mwana natekereza hatekereza ubu mwana w'imyaka 18 we wamufata ukamushyira kuri kalibure yo kuba yaba ari misi w'igihugu nese niyo mpamvu imishinga yaba itarama niyo mpamvu ujya kumva ukumva umwe bamwe muri bo ukumva ngo runaka yatwaye inda runaka yatwaye inda kuko ibintu arimo nawe ubwe ntago arabasha kubiviva ntago arabyumva imyaka 18 ubundi misi w'igihugu yagakwiye kuba ari umuntu niyo yaba yarabyaye yagakwiye kuba ari umuntu w'indakemwa mu mico no mu myifatire no afite n'ubwenge buhagije n'ubwiza tutarebe ngo yarabyaye cyangwa ntarabyara ariko nanone akaba byibura ari ukuva ku myaka byibura 20 kuzamura ariko 18 wapi twagiye tubona nko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubu misi uriyo afite imyaka 26 afite n'ipeti rya Lieutenant yes ntabwo misi w'igihugu yagakwiye kuba ari umwana w'imyaka 18 kara none se ubwo bazamura imyaka y'ubukure bazamura imyaka kuki ariko imyaka 18 mwebwe murayumva umwana n'imyaka 18 niwe ubaye misi umwana n'imyaka 18 niwe ugiye gushaka umugore icyo gihugu icyo ese kara umwana uretse wenda nk'abarimo Garasiane na Filipita banze gukora ubukwe umwana w'imyaka 18 nk'umusore ntiyarongora agatunga urugo oya abo ba Garasiane bo bihorere ba Garasiane bo ntihongere no kubambira Bagarasiane buriya bo bakwiriye no kujyanwa ahantu bagakubitwa bazira iki se ariko umbwira gute ko umuntu ageze mu myaka 40 hafi 50 atarashinga urugo bite ese ubwo nawe ugiye kubigira nka bimwe byo muri Kongo ngo umuntu utararongora ntiyemerewe gutora umuntu ushaka akiri mutoya ababaye umugogoro w'igihugu sibyo abagiye guteza umugogoro mu gihugu n'umuntu ushaka kuzi abagiye guteza umugogoro ku gihugu gute rero kubera ko ushatse kuze ko yitegura umuntu ushatse kuze ajya kugera nta mbaraga bagifite zo kuba yakorera umuryango ariko aba yarakoze mbere hari n'igihe wasanga nta nibikorwa abafite niho bafite ngo amataje arayafite se urariya warayabonye niko numva bavuga ngo nabakire nabakire umukire arashaka akagira umuryango nuko nabo babona ko hari ibyo bataranoza reka tujye tuvugisha ukuri nonese kara ko numva uhakana kurongora abantu bashaje no kurongora ari batoye ukabyanga barongore ryari umuntu ufite imyaka 50 rwose nta nubwo keretse wenda yarakoze divorce umuntu ufite imyaka 50 rekeraho ubwo uravuze ngo se buri koko yageze mu myaka 50 ari muri 47 nyagera 50 azareka asaziraho ngaho King James agize ingaye buriya se ntari hafi muri 40 woye uriya we ntacyo 40 ni miki 40 we ntacyo Filipita nawe ni muto ubwo rero abo ngabo nibo bakarongoye 18 niba wayanze na 50 kabu yanze ntabwo muri imyaka 50 nawe yavuga ngo agiye gushinga urugo ararushinga gute se urugo rwamunani ari mu myaka 30 ararushinga afite imyaka 50 ashaje twakomeje kwiganirira ku bintu by'urugo ejo bundi babageze gutya badukubisa itegeko ngo ryuko gatanya uzajya yabwo abantu bamaze imyaka 5
Nge nibyo nahereye kare nkubwira. Ubundi bagiye badufata nk'abantu nkatwe babi influencer kuri za YouTube bakatujyana mu nteko tugatanga ibitekerezo. Hamwe mu kuri imihanda. Mbo reka dushime ko cyo gitekerezo bari bakigize cyuko abantu nibabana imyaka 5 umwe akazana mu sababu. Abari bwo wenda bazatandukana bagapasura bakaringaniza. Dushime ko cyo gitekerezo bari bakigize. Ariko nanone sicyo. Sicyo gute kubana umuntu w'igisambo yakubaze avuga ati jewe uyu munyamakuru ndashaka kumurya amafaranga ari nk'umukobwa yazi iyo myaka 5 akayihanganira akayikurura imyaka 5 yarangira akakuzanaho utuntu twinshi bigatuma mutandukana mugahita mugabana mu karere ezekara ubundi reka tubanze tubaze mbanze nkwibarize tunabirebe mu ishusho ngari bibaho ko umukobwa cyangwa umuhungu yarongora kurikiye umutungo hehe cyane gute abarimo abashatse mu myaka kuva rira tegeko rikijeho ryo kugabana bakaringaniza abenshi bashatse ntago bari bafite gahunda yo gushaka bashatse bashaka kugira ngo bishakire imitungo abenshi 90% ntago ingo ziriho babanye cyangwa se babanye babikunze bakurikiranyeho imitungo umwana w'umukobwa umwe akagira ati jewe ntabwo nabana n'umuhungu ukenye bigatuma aba bana b'abakobwa benshi dufite bari kurongorwa n'ibisaza oya ibyo byo ntacyo bitwaye kurongorwa n'umusaza ibyo byo ntacyo bitwaye ntabwo ariyo gahunda yabi hari se yuko avuga ngo ndongurwe n'uyu musaza w'imyaka 70 ejo arapfa ibyo ntacyo bitwaye nimba murongora akamusohora akamunyuza ntacyo bitwaye yego niko kara twagiraga tuti itegeko rishyashya niba jewe sibyo narakunze umukobwa nkamukunda mukurikiyeho imitungo akaba yindusha nawe ukavuga ngo kugira ngo tubane ngo babanze badupime IQ ese nago dukwire no kubanza kureba uyu muntu yaje azanye iki kugira ngo tumenye ngo najye kugenda azagenda ajyanye iki bitari ngombwa kugabanya wereka nkumbanze nkubaza kuntu jewe ari n'abantu bafata ibyemezo bakabijyana mu nteko nkibaza nkatekera nkavuga nk'abantu baduhagarariye abadepite kuki baticara ngo umwe agire undi nama uvuga gute ko watora itegeko ry'uko umuntu wenda namara imyaka 5 abana n'undi ngo nibajya gukora separation ari ibintu batumvikana ngo bagabana bakaringaniza mukwiye kubanza mukareba IQ bafite nimba zingana kuko nimba zitangana bivuze ngo haruba yarashatse byinshi kurusha undi hari n'igihe no muri abo babana umwe bari we washatse imitungo undi nta kintu yigeze ashaka yego aba bakobwa cyangwa abasore ugasanga umwe azanye igikapu undi yarafite inzu uyu abandi ngo bazana amafurusheti yonyine muri envelope akaza akajya mu nzu yuzuye ya miliyoni 50 none ubwo ngo nimba ngo nimba bagiranye ikibazo ngo barapasura ngo baringanize gute se iryo gute urambwira ko ibyo bintu bishoboka gute baringaniza gute uwo nguwo IQ afite nimwemerera kuzana amakanya nituma abona udufaranga igihumbi two kugura amakanya uwundi IQ afite niyo kuba yatekereza ibintu bikomeye byo kuba yagura imodoka none abo bantu urambwira gute ko wahita uvuga ko bari ku kigero kimwe ku buryo nibakora separation bagabana bakari aho ngaho rero ndagira ngo tuze kujyana kubera ko hari abavuga ko ngo akenshi abagore bakora imirimo myinshi badahemberwa mu rugo urumva bigatuma rimwe na rimwe batabona umwanya wo kujya mu iterambere yabaga bizabarwa nande yiheza abagore boza abana barateka barakoropa bakora ya mirimo ku buryo umugore ajya kujya ku kazi n'ubundi yarushye abagabo se ntacyo bakora ariko kuki abagabo kuki abagabo bo mubare abagore abagabo bo nimuvuga imvune duhura nazo umugabo ni umenya imyambaro y'umugore ndavuga abagabo ubwo ngiye kujya muri ngiye kujya in general umugabo abagabo benshi nibo bamenya imyenda y'umugore nibo bamenya imyenda y'abana nibo bamenya agafuka k'umuceri mu nzu ibi kira kintu nibo bubaka inzu yo kubamo none umbwira gute ko uwo mugabo we wirengagije imvune ze ahubwo umwe muri bo ukaba ari we uhaye agaciro cyane kurusha undi sibyo reka mbabwire rero ngo mbabwire ikintu gikomeye mutazi buriya ibi bintu muzabigende mu gake umugabo genemera abagore cyane ariko nanone kuba tubemera
ntibivuze yuko imbaraga z'umugabo nazo zatsikamirwa zikabuzwa ntizigaragare. Umugabo akwiye kwitabwaho, umugabo aravunika, umugabo akora ibintu bikomeye. Rero nitubivuga nimugahita muvuga ngo ngo natwe ngo turavunika ngo tubyara amezi 9 ngo duhangayitse, n'umugabo aravunika nshuti yanjye. Bibiri ivuga ngo iki? Reka tugende kubibira ku bantu bayemera. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Imana Adamu na Eva bakimara gukora icyaha, Imana yabwiye Adamu iramubwira ngo wowe uzajya ubona icyo kurya wiyushya kuya. Ibwira umugore iramubwira ngo wowe uzajya ubyara uhangayitse. Bivuze ngo buri wese umwe noneho se ko araho bigera umugore akabyara babaye, ariko no kubona ibyo kurya bakaba basigaye badufasha kubira icyuya. Ibyo nibyo nabyo ndabyumva, ariko yibuke ko nabagabo baravunika, sibyo? Mwanigize sinshingano zabo. Umva nkubwire, nimba tuvuga ngo gender balance, uburinganire, ndabwemera jyewe, uburinganire bukwiye kubaho mu bintu byose. Ntago bivuze ngo nimbubanye n'undi ngo uburinganire buragaragazwa yuko ngo nimba mugiye gutandukana ngo bugaragazwe yuko ngo mugabanye mukaringaniza. Oya, nimba koko mwemera uburinganire, reka noneho ngira ikintu mbwira abafeministe, sibyo? Abafeministe mumbabarire mvuga iki kintu. Njyewe ndi n'umuntu umwe, ndi umwe mu bantu bakunda kuvuganira abagore, sibyo? Abafeministe nimba koko mwikunda, mukunda ko muri abagore, muvuganire ibi bintu byo kuvuga ngo umuntu agiye gutandukana n'undi ngo baragabana baringanize. Nimba mwemera ko mushoboye, nimwemere musezerane, buri muntu amenye ibye n'undi amenye ibye. Jyewe aba bafeministi mbafata nk'ibihuha gute? Niba umukobwa witwa Firidaus watewe inda na ndimbati batarigeze bahaguruka ngo tubone abafeministi, ariko hazi ikibazo cya Miss Rwanda bagahaguruka, mbafata nk'ibihuha nyuza makaronko. Abo kibazo cyandimbati rero na Firidaus icyo wa mugani hari inzego z'abagore zari kuba zari involvinze muri ibi bintu, kuba rero batarabijemo nabo hari ahantu bagira weakness. Nibihuha we nagwe, reka tureke kuvuga ko ari ibihuha, kuko abafeministe bamwe muri bo ndabazi turanaziranye. Ariko nanone nimujya mujya mubona ibi byose by'amategeko ajyaho bijyanye n'abashakanye n'ibiki byose, mujye muhaguruka namwe mutange ibitekerezo kandi bifatika. Umbwira gute yuko uri umufeministe hajya hitegeko rivuga yuko umugore akwiriye kuba yatandukana n'umugabo bakagabana bakaringaniza? Subwo nibiri kutuganisha kujya umuryango usinya kontara mbere yo kubana? Ntabwo ari byo gusinya kontara, ibyo mvuga abantu ngire ngo babyumvise. Nimba wabanye n'umuntu mukagira igihe mutandukana, nimba koko mwese mwiyizeye muri kuri level zimwe, si tuvuga se ngo ni uburinganire? Yes, kuringanira bivuze ngo umugore n'umugabo bose bari kuri bafite capacity ingana. Ubwo nimba bagiye gutandukana, umwe nafata ibyo yakoreye n'undi afata ibyo yakoreye, muri ibyo kuvuga ngo ibyo ntabwo byaza n'ubusambo se mu muryango? Ntabwo ari ubusambo. Ndetse niba tugiye kubana mvuga ngo ibyanjye nakoreye birajya aha, nawe ibyo wakoreye bijya aha, si wemera uburinganire? Simbuhakana. Wemera uburinganire? Ntabwo mbuhakana. Wemera ko n'umugore ashoboye? Ntabwo. Yego, umugabo ashoboye. Nimba rero dushoboye, umwe namenye ibye, nimba bagiye gutandukana umwe afata ibyo yakoreye n'undi afata ibyo yakoreye, ariko mureke kuvuga ngo umwe agiye ngo bagiye kugabana barengana. Nge ntabwo turi buze kubyumvikana. Umugore niwe nyirurugo, niwe umenya ko isabune yashize, niwe umenya ko umunyu washize. None umugabo azanye amafaranga yo kwishyura inzu, azana nayiki, ariko yirengagije umunyu washize, yirengagije isabune, kandi umugabo we yaguze. Ibyo ngibyo ko bitagihari, umugabo yiguriyemo furati, umugore akagura umunyu, tuzabibara gute? Uwo mugabo se furati yayiguze, umugore we ntayirebaho? Ko nibajya gutandukana azayitwara. Yego, buri wese natwara ibyo yaguze. Buri wese atwara ibyo yaguze, umugabo yatwara furati ye, ariko umunyu yariye mu biryo se. Umva nkubwire, nimba umunyu yariye mu biryo, sinzi uwo numvise none avuga ngo ni ngo witwa Sylvie Kenisi yaramuhamagaye. Sylvie nimba nankurikiye, Sylvie rwose aza simbizi azisubireho, hari ibintu yavuze numva atari byiza. Ngo ahubwo ngo abantu ngo nibajya gutandukana ngo umugore ngo azarebe ngo n'inshuro ngo umugabo ngo yamutereye akabariro ngo nayo ngo bayibare ngo ubwo umugabo ngo aba yaravunitse. Hari ibintu rero nyamara reka mbabwire, hari ibintu mukora muziko murimo muri esha agaciro nk'abagore bamwe na bamwe, si bose
ariko barimo kwitesha agaciro none se mugeze aho mubara mukabara n'imibonano mwamwarakoze nayo ngo yatangiye kwandika ngo igihe yatangiye kubonanira n'umugabo we none se umugabo we ntavunika ari umugabo n'umugore uburi hejuru ninde none se si wushyiramo imbaraga si wubira ibyuya none bazakura ubushakashatsi bajye kureba hagati y'umugabo n'umugore ninde ubira ibyuya uwo ubira ibyuya none hari we bagira gute itegeko rirengera mwana hari ibintu ngemba mbona nkabona ko byaba bigiye kutugora reka mbabwire reka nkubwire reka nkubwire bwana munyamakuru hari ibintu abantu babakwiye kugendamo gake abantu nimba twemera bibiliya tugendere ku itegeko rya bibiliya mureke kudevia bibiliya niyo mpamvu murabona ibi bihe birimo byabaye bibi cyane abantu bamwe bigize uko batari kubera iki badevia itegeko rya bibiliya bibiliya ivuga ngo iki bibiliya iravuga ngo kwizera k'umugore kuzashirira iki ibyifuzo by'umugore bizashirira ku mugabo sibyo none umbwira gute k'umugabo umugore aringaniye n'umugabo harabo bibintu uri kuvuga ntibiri butume bavuga ngo uruwa kera nyine none se nduhu tekereza ya kera uruwa kera umugore ubu ngubaza ku muhanda akihigira n'umugabo akihigira ariko muri principe nziza umugore nge uko mufata nk'umuntu ubukwiye kwitabwaho cyane n'umugabo kuruta uko we yiyitaho ibyo rero ni tubidevia sometimes uzasanga rimwe na rimwe abagore bagiye kujya babaho barakobanye barazanye iminkanya ari kubera bahora hejuru y'inzu ngo barubaka amazu ni byiza nibubake ariko byiba rusange nihubake ubyiyumvamo utabyiyumvamo kuko tuzi yuko bamwe na bamwe wenda ibyo bintu batabijyamo wenda bitewe n'imibiri yabo umugore burya agaragara neza kubera afite umubiri mwiza icyo gihe yagiye ahantu inyundika mukoma hantu akazana inuza inkovu uzamubona nimba uri umugabo uvuga uti umugore ko yahindanye abaye nabi ubwiza bw'umugore nabwo burakonta sibyo urabufasha umugore umuhaye ibintu byose ngo najye ku muhanda ngo atiyure imicanga nagire gute gusibyo nibike abantu bakavuga ko rero ibi bintu ahantu biri kutuganisha kuzahikura bigoranye ese kara mu mboni zawe nk'umusesenguzi ubona hari ingaruka zishobora kuzava muri ibi bintu mu gihe twaba twemeje ko umugore n'umugabo niba atandukana nyuma y'imyaka itanu bagomba kugabana 50/50 ingaruka zirahari ariko bagabanye gute nimba twemera ko twese dushoboye umugabo n'umugore twese dufite IQ zingana siko itegeko rivuga se ubwo nyine nibatandukana umwe nagende n'undi agende umwe ajyana ibyo yazanye n'undi ajyana ibyo yazanye ibyo bashakiye hamwe itegeko rino tegeko rijyanye n'ibyo no gutandukana ridevia uburinganire ridevia yuko umugabo n'umugore bashoboye bose kuko wambwira ko bashoboye gute se umwe agiye kugabana n'undi utuvuge hano si kuri grid tuvuge wenda umuntu yubatse grid agiye gutandukana n'uwe ntibikabe bagiye kugabana bararinganije kandi wenda umwe muri bo nta kintu yazanye urambwira se gute ko abo bantu mu by'ukuri ushyigikiye ko bose bashoboye ubushyigikiye ko umwe bose bashoboye ariko ku rundi ruhande ukagaruka mu buryo bw'ubusambo ngo nimutandukana ngo mugabane muringanize banze urebe umwe yazanye iki n'undi yazanye iki none se ubundi ubu twakabaye dushyira imbaraga mu buringanire cyangwa twakazishyize mu bwuzuzanye kuko umugabo ni umugabo my dear sibyo ubwuzuzanye nibwo bugomba kubaho ariko uyu munsi ntago umugore n'umugabo bazajya kuryama ngo umugabo aryame inyuma umugore aryame imbere iyo dictocracy se yo kuvuga ngo umugabo aryame imbere yazanywe nande nibo bayizanye kubera ko abagabo muri bo bahora ari abagabo ariko kuki tutemera ko umugabo ari umugabo kuki dushaka kubikwepa none se ko Jori yavuze ngo hari abagabo b'inyana zimbwa ubihakanute ntukambwira ibyo bintu ibyo ni imvugo nyandagasi ibyo byo nta nubwo nshaka ko tubitindaho tanzamurira umunyu oya karabo rero ntumfatirana niba Jori wabaye misi w'igihugu avuga ngo umugabo udatanga iposho umugabo wiyakana umwana ni inyana yimbwa uyihakana none se umuntu abinyana yimbwa gute kubera ko mu mboni za Jori imbwa ibwagura inyana cyangwa ibwagura ikibwana izo ni imvugo zirahuze ntukambwira ibyo bintu ese wamenye ko Jean Paul ashobora gukatirwa imyaka icumi narabibonye byaranambabaje
nabibonye ariko nanone byatumye ntekereza kuri Jean Paul cyane nk'umuntu w'umuhanga wakoze ku kinyamakuru nk'inyarwanda wakoze ku museke wakoze hehe nini inshuti yanjye Jean Paul ntago yakagombye kuba yari yaraguye muri kesi imeze kuriye kuko Jean Paul ni umunyamakuru w'umunyamwuga yagakwi kuba azi etika z'itangazamakuru yagakwi kuba ikindi kandi ngira ngo mbwire n'abantu abanyamakuru mufite amakarita yitangazamakuru hari ibintu nshaka ko ibi bintu mubitekerezaho neza ntimuzafate izi YouTube ngo muzigereranye n'ibindi binyamakuru byanyabyo ubwo nivuga byanyabyo abantu barita bumva icyo mvuze YouTube ni ikinyamakuru ntago ari ikitangazamakuru n'umuyoboro nk'uko hariho za Facebook na zake none wowe uzanye ibintu byo wigiye mu itangazamakuru ubizanye hano ni nk'uko wakabijyanye kuri Facebook ngo nawe nguru umunyamakuru guteze hari ibintu udakwiye gukora kuri YouTube ugiye hariya ngo kuko itegeko ngo rikwemerera ngo nk'umunyamakuru ngo kubaza abaturage ngo uko bamerewe nawe ugiye mu baturage utangiye kubatunga mikoro ese murabona ibi bimeze bite cyangwa hana sibyo icyo gihe itangazamakuru uzaburi devier kuko YouTube yo irebwa n'isi yose nese ko twabonye abantu karabo rero nawe uri kuncyushya uri kunzamurira isukari ko twabonye witwa Jihad utararangije secondaire tukabona DJ Brian wivugira ko atigeze arenga wa kabiri secondaire tukabona witwa Eminyawe bamaze kujya kuri radio ushatse kuvuga ko batari abanyamakuru ngo kubera ko badafite amakarita oya no kuvuga mu yandi mu magambo make mu gihe gitoya mbahaye amezi nk'atatu bamwe muri bo barafungwa bazira iki ko ntago bazi ibijyanye n'itangazamakuru bamwe muri bo simvuze ngo ni bose ako abo bantu turi kuvugura abazi siko turi kuvuga Jihad na Brian na Emi Emi wenda webe mukuyemo simbizi nimba dafite Emi ngire ngo afite ikarita arayifite ariko nk'abo uri murambira abandi sha itegeko riri buze kubagonga irihe hari ibintu bari buze gukora banyuranye n'amahame y'itangazamakuru se kara wari wabyuka ukumva ikiganiro cyabo ntanubwo nshaka no kuzacyumva yampaye we ntabwo nshaka kuzacyumva ni bigumire kuri YouTube none se ibintu Brian na Jihad bakora ntubyemera kandi reka mbabwire ariko RMS ubundi irihe RMS ibi bintu birimo biraba urimo murabireba harya umuyobozi wa RMS ninde sinzi neza uriho ubu ngubu ariko meruka ari Cleo Fasi ndetse babaye baramusimba Cleo Fasi barore nimba ukiri umuyobozi wa RMC ibi bintu birimo biraba abantu bakangaje abantu batari abanyamakuru babageze abanyamakuru ibi bintu koko nta kuntu wabikemura koko ibi bintu uko biri bugangiza ibintu byinshi nabonye ikiganiro cy'uwitwa Sky 2 arimo avuga ati bafashe injiji bazihuriza kuri mikoro wenda nge ntago nabita injiji mu buryo bwabo nkabumvuze ngo ni Jihad na DJ Brian ni abanyabwenge nge ndabemera nk'abanyabwenge ariko kuba bafite abanyabwenge hari umurongo badakwiye kurenga hari ibintu badakwiye kujyamo urugero nko kuyitirira umwuga utari uwabo uzi ko biri ariko bigize icyaha kwiyitirira umwuga utari uwabo none se kandi barahawe biriya bintu bakoze ni nk'uko umuntu yaba yarabaye umudaso agahita yihipeti ry'uko yabaye umusirikare ari major biriya birahanirwa uravuga ngo mbabarira nkorere sentence ntoya DJ Brian na Jihad bakoze iki bihaye umwuga utari uwabo kandi mu yandi magambo itegeko riraza kubagonga kuko bigize abanyamakuru atari bo cyewe ntawe ndiboze kubyumva kimwe na kara ubyumva ni kugira ngo mbikugeranyirize neza ni nk'uko umuntu yaba ari umudaso akajya nk'ahantu akiba imyenda ya gisirikare akagenda akayambara akavuga ko ari umusirikare none se abaye noneho abaye yemewe n'igisirikare kubera ko urumva imageragere nibahagure kuko ibi bintu haraza kujya imageragere haraza kujya abantu benshi uravuga ngo Jihad na DJ Brian bagiye gufungwa jyewe ntawe mention izina rye ariko icyo nzi cyo bamwe muri bo barafungwa kwiyitirira ikintu kitari cyawe birahanirwa ubu nanjye ngende nambare ikote nambare isuti mvuga ngo ndi ministri nanjye ntangire mbwira abaturage amajambo ngo nanjye nabaye ministri ko batafunze abaprofete se wimbeshye abaprofete se bahe bakoze iki ntabwo wumvishe uwitwa ngo wa muprofete yitwa Ndera uriya se ngo ni Joshua ko batamufunze ukanda kamitsi oya biriya ni mu myemerere Joshua ngo yinywera kamitsi yingazanywa na za muri ture na za dundu bwonko nganywa ngo nasinze ugeze gutya ngo sinze unyese buye ngo uriya we uriya arwaye mu mutwe wanywa niyitwa umusaza wicaye oya Joshua mu yandi magambo njya mubonana hano ari hano nimba ari na hano munze ni hano kuri kamera Joshua ashobora kuba afite ikibazo cya mental disability
shobora kuba arwaye mu mutwe kubera iki se kana ari hano se ngumunzane mbimo ntabwo ari hafi iki ibintu ariko je yambwiye ko yasizwe amavuta n'uwiteka wimbwira nabo bantu mana je mana je ndi kuri mukanyira ngo zemvugana na bishop rugagi bishop rugagi yose agiye no kumakaze nkumvishe bagitwaza bose bagiye bantumira genda ntukambaze izo nzererezi nze Joshua na garo mu profete ukome ntukambaze inzererezi mana Horero jewe. Karabo umuntu Imana Yesu ngo yari imanuka murambika wibiganza. Mu kiganiro Imana nje ntago ndi ku rwego nkurwo mbazizo nzererese. Nje nakoreye Imana. Abo karabo none no karabo nawe. Data we. Umva. Umubishop umapote hajya ngo na apote ni igiki? Prophet. Prophet onwa muri ture ni wae. Naze kuba wakwinkwera umusaza wicaye hari cyane n'abantu muri comment ngo eh ngo komeza urate mukozi w'Imana ngibintu ko mukozi w'Imana cyangwa mukozi wa Satani ariko wabonye amafaranga yahaye DB iya uriya Joshua ni umukozi wa Satani completely wabonye amafaranga yahaye DB yahaye DB ni mu bukwe uzwo yaje akamunaga wa miliyoni gutse none se ni bibiliya yamuhaye keretse ahubwiye uyumbwira ngo yamuhaye bibiliya none se nako ari amafaranga yavuye mu ijuru yavuye mu ijuru yavuye mu ijuru ryo kwandi ketse mba yaravanye mu ijuru rya kamo idigire mini dege biragukora yongo yareku ubuhanuzi bwawe urapfuye ubuhanuzi bwanje gute urapfuye none se nge nigeze mvuga ko ngo mwaravuze ngo ntazataha ntago nge nabivuze ahubwo ikintu namubwira yongwe manze nkubwira yongwe uri inshuti yanjye yongwe yongwa kivi mageregere yaravuze ngo I dig mini dig ngo gahunda ni yayindi yonda gutura ni kare yongwe mva nkubwire yongwe we buri yareka mbaze nkubwire I dig mini dig no gusubira muri gereza ni nona nuse kara reka ndawe rero gusubira muri gereza uramuhanuri none se baramubwiye bati yongwe gira ibintu ukosora none ati I dig mini dig gahunda ni yayindi gahunda yihe ko gahunda tuzi ari yuko wari ya maturo atariyo wari ya maturo atarateganyijwe na bibiliya ubwo nuko uvuga ngo ugarutse uvuga ko ID mini dig n'umuntu ugiye kongera gukora ibintu nka biri unda nyine irakomeje ni muze muture ID mini dig n'umuntu nawe gusubira ubwo ni nona ese kara bibiliya kwivuga ngo muza n'ibya 10 na maturo ariko we wimayongo amaturo ute nago nge naya mwima we amaturo yakaga ntagarari ya bibiliya ivuga yakaga ya yakaga maturo yandi y'ubwisikoro siko se bavuze sivyo nikira yongo ariko ni umukozi w'Imana eh natwe turakoze Imana natwe turakoze b'Imana rezo gira bagira turabakoze basa na utane na prophetes inde eh Joshua niwongere kumbwira ese nyibwirira umva mbanze nkwiyame wongere kumbwira umuntu ngo ni Joshua yewe nagendaye n'aba prophete benshi basobanutse ngendaye n'abagitwaza nagendanye na barugaki nagendanye nabandi akurambwira gitwaza yahaye nde miliyo waza se gitwaza ngewe gitwaza ama 2700 nabyo tuzi ni mamu yabo n'abakristo muri zone bayamaye ko bitaciye kuri kamera se ngutwika kamera se ko byari 2014 gutyo yo umukozi w'Imana udatwika nta kintu yambwira oya gitwa ariko gitwaza n'abakristo bebone ni sawa ariko nuzongera kongira Joshua nuzongera ahubwo uzambabarire mbabarira ngendagira ngo nisabire Joshua uyu munyamakuru namuze nawe kuri kamera ngiye nkusengere murambika ibiganza mutwe ntuzongere kunywa byeri ntuzongere kunywa izo nzoga za muri ture na zaye ngiye Joshua n'umusaza wicaye muveho muzana Joshua nimba Joshua yiyaminiye muzana we hano ikibazo nuko azatitira ngiye nge ntago ndi umuntu usanzwe nshuti yanjye duhuye gutya ahita susarara akagira agatangira kujugumira ese kara yatangira kujugumira uba kuri iyi mihanda noneho wumvise ibyo witwa potire umukozi w'Imana ukomeye ngo wavuye muri Israheli witwa Pastor Claude. Pastor Claude yavuye muri Israheli ryahe ngo yoherejwe n'umwuka wera ariko ni Claude utari uriye abura pinga nico dupfa atari uriye wagiranye ibibazo na Pastor Claude oya niwe mvuga ese yavuye muri Israheli uriye ngo ni Imana yamwohereje buri nta nubwo yavutse aye Imana yamwohereje barashaka ibintu mwajemo ntago muzabishobora niko yavuze se vuze ko ngo rwose we yamanutse reka ibyo tubyihorere ikibazo cye na Pastor Mutesi waracyumvise wabyumvise ute wabyumvise nyine kumwe yasabye undi ngo bagire ukuntu bigenza ngo bajye munsi ya supanete akantu bakanoze ndakabyanga none umwe muri bakaza gushyira undi hanze subwije ibintu birakwiye mu bapasite umukozi w'Imana ko ari kujya unyibwirira
mbese birakuye nyine urumva we bikwita mutesi we bamusabye ubwo ageze ku ruhe rwego rw'imibanire ye na Korora erega ntabwo wapfa gusaba umuntu mutamaranye igihe mutaziranye uzi kugira ngo usabe umukobwa mwa muziranye muri byinshi mwa mwarahanye utubizo mwa mwarahanye tirarange mwa mwarasomanye ibintu byose biba byarabaye byinshi haba hasigaye ako kantu ko guhuza urugingo n'urundi sumunwa wose urugingo urugingo nyine ahubwo ubwo nyine bahuje ibimwe kandi pastor mutese avuga ko ngo Claude yari musaza we amasaza we musaza wese we musaza we none se rekabikoro nimba pastor mutese avuga yuko pastor Claude yamushakiraga abagabo ubwo se ukwicuruza we mushiki wawe wamurangira abagabo yarayikoresheje wamucuruza kubaza nawe sesegwe mushiki wa mucuruzi none none se aba pasteri bari kuza bavuga ngo ngiye ngo naramurongoye ngo yarambwiye ngo mugurire ngo ikanzu ngo y'ibihumbi ijana na mirongo itanu ikanzu y'ijana na mirongo itanu warayumvisha ariko yo pasiteri Korode ngo yayimuguriye ibihumbi ijana na mirongo itanu pasiteri Korode ntabwo yagera kuri saa yimuguriye ngo yamuguriye ngo ikanzu ngo amujyane muri hoteli igitaramo ajyana mpande mu cyose zivuga oya yavugaga ko bataragerayo bataragenda aho pasta Korode ngo yabisabaga pasta Mutesi ko yamugurira ikanzu nako Korode yabibwiye pasta Mutesi namugira ngo reka kuri ikanzu ngo amujyane n'igitarama ngo ubundi binyense buri muri se wabwirwa n'ikintu baba batarabikoze ko abantu bazi kwiyanika akaba bari kubihakana se abantu bazi kwiyanika kweri ngo yaransabye kuki utavuze icyo yagusabye mujye muvana ubujajwa mu bantu ni kawunga yagusabye na makaroni ni super deep ni vuga bintu hano garagaze usobanuwe neza icyo yagusabye vuga ko ari igitsina yagusabye musabye umusopeki reka nshibire mwe mwese twabanye yitwa Karabo k'Imana ni mugenzi wanjye mugiye kujya munabana kuri screen za bimedia igihe kirekire kubera ko n'umwe mu bantu bafite ibyo kubwira abanyarwanda Karabo reka nkushimire wakoze cyane kandi abantu baze gushyira no muri comment nimba banshyigikiye uyo kugushyigikira byo ni ngombwa abatukana kandi nabo baze nabo n'uburere bwabo ntabwo twabarenganya kuko hano tuba dukurikiwe n'abantu batandukanye tuba dukurikiwe abantu bameze nka ba DJ Buriane barewe ku muhanda tuba dukurikiwe n'abandi bantu barezwe ubwo abatukane nabo turabasha kubihanganira none reka nkushimire